yego wa munsi rero twaganiraga nageze mu rugo ntagira kwibaza se wafashe umwanya we akava muri Amerika yego abona Ibraza arwaye yego akansaba ko ndibuze kumuhuza nawe ese ni inama agiye kumugira ese ni ibindi bindi agiye kumubwira numva nyine ni ibintu bicanganye ariko ndavuga ati rero ntago nagira ute ntabura kukuzana dore iriya nzu ubona hariya niyabamo Ikihe kibazo reka banza gusobanura nta kibazo mfite umva mama nyihanganire sinkuzi itonde banza mubwire man banza wicare umva se mubwire bro umva mubwire umva mubwire ko nyine icara twivugana umva mubwire ubwo mperukanga ntiwabonye ibyo wankoreye sinagiye yani ntago niwe ndakumva cyane ndakumva uyu munsi ntago ndi buganire nawe fata ino ntuze gutya ugende mujye kuganira umunsi ntago ndi buganire tegereza urumva icyo akubwira tegereza urumva icyo akubwira icyo usabwa ni ugucisha make ntago avuye hafi Ibraza ari buze kujya mu buzima akajya mu buzima bushimwa n'Imana ndetse n'abantu yego tukuragije ibiri imbere iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingi wana Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye Manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye Oh yes, reka nongera ngo ikaze wodukurikiranye kuri Manzi na Innocent TV muri kumwe na Yashya Rwanda urwanya rwakaza muri gisho cy'Abanyarwanda bagasiga mu itondo saa 7 nimugoroba samatera gakeka cyangwa samba ubundi wicare kuri Manzi na Innocent TV wirebere byinshi bitandukanye tuba twaguteguriye uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka uyu munsi rero ushobora kuba wibaza ngo ndihe ushobora kuba yibaza ngo mvuye he mubonye ko mvuye mu modoka nziza cyane umukara wa danje none uyu munsi nagiye mu modoka Imana ihabwa icyubahiro n'indege uko byagenda kose tuzazijyamo ntago ndi genyine rero murabona umuntu turi kumwe ahangaha ushobora kwibaza ngo mujyanye ushobora kwibaza ngo noneho mukuye urabona ko uyu muntu ari kumwe n'umuntu w'inzobe uko byagenda kose nawe ahinduka inzobe kandi mu buryo bugize ute mu buryo bugiye butandukanye cyane uyu munsi rero nguyu turi kumwe twaje ndagira ngo abasuhuze abibwire ababwire n'uwo ari we noneho hanyuma nanjye ndaza kubabwira ikitugenza ngwaye ikaze meze neza ndaho urakomeye ndakomeye Imana ishimwe cyane burangiye ejo bundi watangiye kumpamagara yego nguvuye muri Amerika urambwira ngo uragera ku kibuga cy'indege uyu munsi baje rero hano naho tubaye twisize hano muri parking ni parking hano wizere ko imodoka yawe nta kibazo iri bugire urabona ko abari n'abantu baba bahari iyi parking irizewe niyo mpamvu nanjye nkuzanye ahangaha turagaruka ahangaha reka tubanze tujya aho ngaho turi kujya nta kibazo noneho rero ntugire ikibazo imodoka yawe hari iri irarinzwe rwose ntugire ikibazo hano hantu ndahizeye ntago ari ubwa mbere mpaje imodoka yawe hari iri irarinzwe cyane mwabantu mwe rero mushobora kuba muri kwibaza ngo uyu muntu tujyanye he uyu muntu yansabye ko nazamuhuza na Ibraza mu kiganiro cya mbere twagiranye yaravuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ansaba ko turaganira tumaze kuganira ansaba ko nazamuhuza na Ibraza ariko ntibyahita bikunda twaje gufata undi munsi wo kuba twagira ute twajya gushaka Ibraza ahantu nari namubonye uwo munsi rero ni uyu munsi wageze yego wageze uyu munsi wageze tugiye kureba Ibraza sinzi ikintu uyu muntu ashaka kumubwira jewe ikiganiro twakoranye yarambwiye ngo ndashaka ko umpuza na Ibraza Honorita ndamwumva
ndamwumvira namubwira ati nta kibazo ntago ari mu rugo rwe Braza ntago ari mu rugo rwe ariko ahantu aba ndahazi yego niyo mpamvu rero uyu munsi mubonye ko twaje tukagera aha ngaha abaga duti reka tugende tujye kugira ute tujye kumureba n'uyu nguyu niho turi kujya yego ahubwo ndi kwibaza nangize ngo waje wiyambarishije za nkweto z'abantu bo muri oya none se mu Rwanda umaze kuhamenyera narahamenyereye hari imisozi ariko iyo misozi umuntu agomba kuyimenyera naze yambaye za nkweto ndende ahubwo akamara duciye ntabwo byoroshye hano ntabwo byoroshye ndakubwiza ukuri ko bitaba byoroshye ni ukuvuga ngo rero ahantu tugiye yego nahangaha turamanuka mwahangaha yego ntabwo byoroshye birasaba imbaraga nyinshi birenge se muko mutamwaramenyereye kugenda umva ni wacu nuko hari imisozi irahari ariko mwebwe muba mugenda ahantu heza hameze neza reka ariko mufite amatsiko yego ikintu ushaka kubwira Braza ariko sinizeye neza ko ntabwo ndishobora neza ko turi bamusanga oya turamusangayo ntabwo twamubura turagenda tumubone turagenda tumurebe turamubona yaneyo tuhagerane ntamwe mushira amatsiko kwibaza ngo se uyu muntu noneho igiye kugenda bite umanuke neza ndamanuka neza humura turanyerera ariko umuntu arabimenyera wowe nta kibazo yego wa munsi rero twaganiraga nageze mu rugo nagira kwibaza se wafashe umwanya we akava muri Amerika yego abona Braza arwaye yego akansaba ko ndibuze kumuhuza nawe ese ni inama agiye kumugira ese ni ibindi bindi agiye kumubwira numva nyine ni ibintu bicanganye ariko ndavuga ati rero ntago nagira ute ntabura kukuzana dore iriya nzu ubona hariya niyabamo hariya ni haba hano ko ari habi hano ko hateye ubwoba cyane ahubwo twihuta imvura itari hano nibaze n'ubu n'imvura idusanze ahantu aba wenyine hano wenyine ose nizeye neza ko ndi bahamubone ntago mpamwizeye ntago mbyizeye neza ariko turahagera turebe mu by'ukuri nimba tumubona hano ko biteye ubwoba ko bitoroshye si ubwa mbere ugeze ahantu nk'ahangaha ni ubwa mbere mbonye n'inzu isa kuriya ziriya nzu ziheruka kera cyane manuka neza kera cyane manuka neza turi n'ahangaha ni kera cyane jewe iyo tubonanye abari ingume bari imiguruka aba yumva ko nje kumufata nkamujyana mu rugo sibyo ikintu uri bukore wowe ni kimwe ndaguhereza umwanya umubwire ibyo ushaka kumubwira nitugira Imana akadutega amatwi tayari turagira ute turamwumva urumva shyunguta nimba ari we nimba iyi nzu abavuga ngo uheruka amapera dore kiriya ni igiti cy'amapera amapera nyaheruka kera n'imiyenzi nyiheruka kera dore ibi byatsi babyita ngo iki ibi mu cyongereza ugasanga babyita rwiziringa ibi byatsi tubyita rwiziringa n'amapera n'imyembe n'ibirabo ibi byose igiti nacyo bacyita gereveriya ibi muri Amerika birahari ibi ngibi n'izi ndabo zirahari cyane ntabwo wagenda udafite indabo ntabwo niwe ndakumva cyane uyu munsi ntago ndi buganire nawe fata ino ntuze gutya ugende mujye kuganira umunsi ntago ndi buganire tegereza urumva icyo akubwira tegereza urumva icyo akubwira icyo usabwa ni ugucisha make ntago avuye hafi amakuru dore ni ahangaha icyo usabwa ni ugucisha make njye kukujyana mu rugo ni nk'ibisanzwe ibyo wigira byose aha niho mu rugo nta kintu giteze kuhava iyo mama se muzanye iki mama dore nguyu umuntu wakoze urugendo rw'indege rw'amasaha 40 ukaza uraho neza dore n'uwo rwose meze neza dore aho ngaho meze mute ni karibu dore uyu Suzanne nubaye uyu nguyu simwegere hino ngwino egera hano hepfo gutya hagize hari akantu kameze neza mukanire
agabura ibura Imana iragukunda nk'uyu muntu nakubwira akakubwira ahantu avuye nyibukansa niko ihangana rero dutebe twarashaje ntago oya nta kibazo Ariko barasina ngombwa kuganira basi ni ngombwa none se iki cyo dupfa no azanye ibiryo azanye avuye hera avuye muri Amerika nsaba ngo ko muzahura rero bose cyashaka kukubwira sinabara nanjye ndahanga ndicara hanga neza amata meze utese ndaho man mwe mumeze natwe turaho mwadusuye ahantu ntago hari ahatangira kugurishwa ariko hari muri gahunda baracyari kuhatunganya yego muje kuhashaka se kwagura oya nawe nari nje kureba yewe ni wowe ariko buri gihe none je nacejetse bura nta kintu cyako none se uzanye uyu nguyu nukunesha umutwe mu rugo rwanjye nukunesha umutwe ahantu hose nibere ndi mu mahoro nukuzaje ko reba n'ubungubi ibinaje aze aneze nawe mwaze uyu nguyu naramuhamagaye ariko mu kumuhamagara nabonye cano yabaye barayisebye yego icyo kintu kinera umutima uhagaze yego ndanje ndavuga ati uyu muntu ko yacishaga ibiganiro byiza byagiye rero nsaba mugenzi uyu nguyu yuko yazaduhuza none nsanze uri mu buzima bubi urababaje binteye agahinda gakomeye none se icyo kugenza we ni ikihe muri make nanje kureba kugira ngo mufashe mufashe bose ture yuko cano yawe yazagaruka mu murongo ngo cano yawe ikazagaruka mu murongo ndabizi yarakuzanye kugira ngo muze mwirwe mumbeshya munyina kugira ngo nago tukubeshya uri gupanga byose nago wabigeraho mva mubwize ukuri nyasha kandi nahanga ushaka wama mahoro ubase mubwire nje nakubwiye ngo ese ngo yaje kugarura cano uyakorana n'abayi itonde se mubwire itonde cye kibazo reka banze gusobanura nta kibazo mfite mva mama nyihanganire sinkuzi itonde banze mubwire man banza wicare umva se mubwire bro umva mubwire umva mubwire ko nyine icara tuvugane umva mubwire ubwo mperuka hanga ntiwabonye ibyo wankoreye se sinagiye se sinaguhaye amahoro yawe uyu mumama nimba ari umumama nimba ari umusista ntabwo byemeye twa twabiganira ntabwo bizi yabaga Los Angeles urumva muri Amerika yatangiye kunyandikira mu minsi yashize ariko ambwira ko afite gahunda yo kuza hano mu Rwanda arangije arambwira ngo ari gushaka kugira ute ari gushaka kukubona mukaganira twakoranye ikiganiro cya mbere ndamubaza ati se i gahunda yawe ufite kuri brother ni yihe arambwira ngo ibyo ngibyo nzabimwibwirira bro none mfashe umwanya wo kumukuzanira hangangiye nasaza ubuse ni madamu wawe ngarukanye nawe hanga ubwo se mu bintu aje kubwira gusubira mu rugo cyangwa ibyo ari kukubwira ntabwo byumva ahubwo wegira ubwenge uganire n'umuntu mama nje banyita Brazil banyita Brazil nkuko bivuze ibyo bibazo byambayeho nta bundi buryo nari mfite bwo ko icyo nari kuba nakora uretse kubihunga nkabijya kure rero nicyo kimfashe rero mama mbabarire n'ukuri utabaza kuba ugiye nko kungarura mu bintu nari narahunze sinzi impamvu uje sinzi impamvu sinzi abakohereje sinzi wenda icyo ushaka ariko kuba uje kumufasha Imana iguha umugisha nshaka kugufasha no kukuvana muri ubu buzima kuko buno buzima ntabwo ari ubuzima gute ko ndabona uri mu buzima bubi nzigiye kukugwa hejuru ibintu byose bigiye kugaruka mu mwanya no mu murongo kandi ibyo mubwira ni ukuri ntabwo ari ukukubeshya ibyo mubwira ni ukuri ahubwo se mama ngira icyo nakibaza kubera iki wowe ubwawe itonde se kubera icyo tuvugana reba ukuntu se
riba n'ahantu wacaje ukuntu hasa hangane n'ahandi nabona nta dutebe gifitemo ahangane. uranyemerera yuko nzanye amafaranga n'imodoka tukagenda nkajya kukogoshesha umusatsi dore cano yawe ndashaka kwigarura yarazimye ariko ndashaka kwigarura igasubira uko yahoze. Sinzi uburyo nagushimira mama. Wumva ko bavuga ibintu none ubwo ntiwahita uhaguruka aho ngaho ubwo tukagenda. Mama reba uyu muntu ikintu nshaka njyewe nanjye ikintu nabo nuko mwamuhindurira ubuzima byibuze akabona n'ibyo gukora. Nasaze ntago ari muzima. Ya mama ngende muzima njyewe ikibazo ni ikibazo natewe n'abantu. Kanze nshaka Shaka dukise kandi umutwana so wabyumva barira nyashya wabyumva barira buyagenda reka nukavuge nabi. Wumva ko ibintu byose ibihe byose twashwana sibyo ariko njyewe ngukorera ubufasha. Mama rero sinzi ugiye kubikora ute ndundi ugiye kubigenza ngiye kumwogoshesha ntacyo zarakonje dore n'imvura iraguye. Kiriya gikoti yakiza na buriya yakinjiza mwira modoka araturagenda ntacyo nasi ko yabaye nk'umusazi. sinzi rero ibura icyo gikoti wagisizaho ngaho kugiye kuba umuntu mwiza bo bagiye kuguhindurira ubuzima uraza gushoboshirana ibyo bikoti wakijugunya aho ngaho je nta nubwo ndanabyizera wewe iki gikote gisige mwana ubwo uraza icyo gikote gisige arakonje sibiki tugende tubanze tujye muri salo ibindi byose turanga urahagaruka. Ubwo se gahunda tugiye kubigenza dute? Tugiye gufatira modoka tujye kumwogoshesha. Yego nyuma yo kumwogoshesha turahita dukora zira gahunda zose twavuganye. Yego kandi ndashaka no kumugarura mu rugo. Byaba ari byiza cyane. Oya nabamenye kera. Abantu murabona ko Imana igenda ikora imirimo n'ibitangaza. Rero ntacyo navuga cyo kuvuga. Rero wenda ubwo n'umuntu avuye muri Amerika ashobora kugira ikintu akora. Ibi bintu byose bigira igihe cyabyo. Rero mu mbere mpamvu mwumvisha ari kuvuga amagambo make ntago azi Ikinyarwanda neza. Amaze imyaka myinshi aba muri Amerika ngiye twaraganiriye ibyo ngibyo yarabivugiye. Ariko niyo mpamvu avuga amagambo make mu Kinyarwanda kigenda kimusoba ariko Imana urabona ko ihindura umuntu ubuzima. Nanjye ikintu Imana mu mutima wanjye basi ntabwo nzongera kujya nirukanka hejuru y'umuntu. N'ibyo ngibyo ariko Imana irabikora cyane. Niyo tuhagere turebe ibyo ari byo noneho bamugusheshe urabona amahaye n'amafaranga ubuzima nta bandi bantu banjye rero Bano banjye rero twari turi kumwe mwabonye ko twaturutse hepfo mu bikunda tukazamuka tukagira Imana akaza akatwemerera tukazamukana twageze hano rero murabona ko ni mu mujyi gushyiraho kamera ntago ari ibintu biba byoroshye ni ibintu biba bigoranye cyane kubera ko haba hari n'uruza rw'abantu benshi batandukanye imodoka zitambuka ntago umuntu aba yemerewe gushyiramo plaque y'imodoka y'abandi ariko tukomeje kubidiriringa biza kwemera ko tumugera kuri salo turahageze we yinjiyemo barimo baramwogosha nubwo byadufasha umwanya ariko twihanganye mu by'ukuri tuvugana n'abantu bagiye kumwogosha ntago byari byoroshye kubashyiraho kamera ntago byari byoroshye ariko turabizeza neza ko muri buze kubona amashusho barimo bamwogosha kubera ko nabyo twabisezeranye cyangwa se twabivuganye rero reka negere no mu mama murabona ko we yamaze kugera hano kuri salo Karetena mubaze se arabyumva ute kuba uyu muntu yemeye kuza egera hano tuganire gato urabyumva ute kuba uyu muntu yongeye kuko njyewe ntago yemeraga
ntago yemeraga ko mukora mwabira bihuru yararimo, ntago yanyemeraga, nta nubwo yamaga ni segonda rimwe yo kuba naganira nawe. Basi wowe urabyumva ute kuba yemeye kuzanga ha akaba agiye kumwogoshesha? Ese nyuma yo kumukuranga kuri salo witeguye kumukorera iki, nicyo ugiye gukora ku buryo Ibraza ari buze kujya mu buzima akajya mu buzima bushimwa n'Imana ndetse n'abantu? Murakoze. Yego. Ibraza namuzanya no kujya mu mwogoshe. Yego. Uriya musatsi we wabonaga yuko wari uteye isoni, yasaga nabi, ameze nk'umuntu wataye ubwenge. Ariko kuba ndashaka ko asubira mu buzima busanzwe, asa neza muri make, asa neza, smart, akarabe, muhe imyenda namuzaniye. Yego. Nindangiza mujyane we mu rugo. Nyuma yo kumujyana we mu rugo, akazi kawe kuri Ibraza urabo karangije? Oya, akazi karacyakomeza. Ufite igihe kingana iki hano mu Rwanda se ku buryo twakizera ko wenda muri icyo gihe gito hafite cyangwa kirekire ibintu bizaba byamaze kujya ku murongo? Mfite amezi menshi. Amezi 6. Uri hano? Urumva ko nzaba mfite aho ngejeje Ibraza ya cyane. Ikintu cya mbere kibabaje, yataye urugo. Yego. Afite umudamu utwite inda nkuru, afite n'akandi kana gato. Ndashaka ko asubira muri ubwo buzima bwo gusubira mu rugo, akamenya inshingano z'urugo. Niracano yasibwe tukayisubizaho, igakora, ikagira ikitunga umuryango. Mbere yuko twinjira muri salo ngo turebe ukuntu Ibraza barimo baramwogosha, niki cyaguteye motivation yo kuba wavuga ngo noneho ugiye gufasha Ibraza umukure muri ubu buzima bumeze gutyo? Ko ikiganiro cya mbere twagiranye ntago wambwiraga ko ufite gahunda yo kuza gufasha Ibraza. Niki cyaguteye uwo mutima, ko umutima usigaranye abantu bake kuri iyi? Umva byane agahinda. Yego. Kuko nabonaga umugore watwite, nkabona umwana akeneye kandi kunywa, akeneye kurya, akeneye buri kimwe cyose cy'umwana. Ariko kuba ari nshaka ko asubira mu buzima busanzwe. Yego. Byiza cyane. Nicyo kintu nshaka. Yego. Kandi cyane agahinda nuko nabonye ahantu aba. Yego. Inzu ye igiye kugwa, ba mu gihuru, ameze nk'uwataye umutwe. So rero reka twinjiremo hano muri salo turebe ukuntu Ibraza barimo baramwogosha, ndagira ngo tujyanemo. Twatangiye mwaka tugusaba kuturinda, none warabikoze. Tugushimiye ibyo wakoze, tukuragije ibiri dutangiye, turirimbe Hozana. Ushimwe Adonai, uhimbazwe Itare. Baby
rero mw'abantu mwe mwari munkurikiranye murabona ko muri salo mvuyemo baracyari gukora igikorwa cyo kumwogosha ariko ndabizi neza ko biri bugende neza cyane ibindi biri bugende bikurikiraho nabyo rero muragenda mubibona komeza kubana natwe ukomeze gusharinga ibiganiro byacu ndetse tunashimire cyane by'umwihariko uriya mu mama ukoze igikorwa cyo gutwara nk'iki ngiki nawe wabikora nanjye nabikora twese twabikora Imana ikumpera umugisha yego rero dukomeze tugende ani paritse tugiye gukomeza rero tugende tuyigemo dutahe ibindi muzajya mugenda mubibona Imana ibamye umugisha itagabanije irabakunda cyane